Iya, reka dukomereze hano episode ya 55. Si nk'ibyo rata, imodoka hari indege nako, ko nangiye kuvuga imodoka we. Tugaruka hakuno, ino modoka iri hano ni Jayina, episode ya 55 turi kureba. ठीक है। Reka nze mu kanya gatoya. Uyamusiga hano mu modoka, uri ku kibuga cy'indege muri parikingi yayo. Yes sir, Chennai flight Yego. Time. Rwose indege iri ijya Chennai iragendera ku gihe, ndetse muraza kuba muri mu ndege imwe. उन्होंने board कर लिया? No sir. Yamaze kwinjira se mu ndege? Wapi, gutangira kwinjiza abantu mu ndege ntabwo byari byatangira. Rebe kama umukobwa yicaye ahangaha, umukobwa yicaye hano, aramutse ahindukiyeho gatoya yahuza amaso n'umugabo. Yamaze kumenya yuko indege atarayinjiramo. Hindukiye, hari uwo yabonye, karabaye. Ha! Aramubonye, aramubonye. He, aramwiboneye. N'ubundi rero bamubwiye ati ntabwo arinjira mu ndege kuko igihe cyo gutangira kwinjiza abantu ntikiragera. Aha yicaye hano. Rebe kamwitegereza gake gake, ako kanya ahita yihisha, atambona, atambona. Ngaho nangize ngo agiye gufungura ngo bahure, kumba ahise amwihisha. Nawe rero nta kigenda cyiwe frema. दफा देखूं तुम्हें। Ati nitaye ku nshuro nkubona, umutima wanjye urekeraho guteraho. ऐसा तो कर Urasimbuka. होता नहीं। Ati ibi bintu ntabwo byigeze biba ubwo nahuraga n'umuntu ntazi. Uyu nawe uko ari hano, ariko se दफा nitaye ku nshuro nakureba, umutima wanjye urasimbuka. ऐसा तो कभी Ibi ntabwo byigeze bimbaho नहीं। ubwo nahuraga n'undi muntu ntazi, ariko kuri wowe ho biratandukanye. दूर जा। Ati nsezeranye yuko utazigera unsiga. तुमको कसम। Ako kanya telefone kuri uyu nguyu, urebe. जी Shyama. कहाँ? Yego Jayama, uri edefu, urebe. बस मैं आ रहा हूँ। Ndaje mu kanya. आप पहले Sekirite yambwiye थे जहाँ आपने कृष्णा yambwiye ko wari wicaye ku mupaka wambika Paul को छोड़ा था। aho wasize Kirisha. Airport None kano kanya ari ku kibuga cy'indege. Reka ndabizi थे। urashaka kureba Kirisha agenda. की फिक्र है। Ndabizi yuko uhangayikishijwe na Dashi. से भी तो आपका दुख नहीं देखा जाता ना। Ariko nanjye ntabwo nakihangana kuko uri kubabara. से वो Nukomeza gupfukirana akababaro kawe rero सकता है। पर आप kazahinduka uburozi. पता नहीं अपने Kuva ukiri mutoya, अंदर कितने igihe cyose abandi babanza imbere yawe. बैठे। देव, आपको ऐसा क्यों नहीं लगता कि आप प्यार के हकदार हैं? Kuki ubundi utekereza ko udakwiriye urukundo? चुकी है ना। Kirisha ko n'ubundi yabikubwiye करती है। ko agukunda, जानते हैं kandi ndabizi neza Krishna से बहुत प्यार करते ko nawe ukunda Kirisha cyane. मैं कह के तो देखिए कि आप Byibura mubwire bwa rimwe uko umwiyumvamo, sibyo? तो हम उन्हें फोन करें? Urashaka ko mbimwibwirira? Mbwira Devu. नहीं Shyama. Oya Jayama, kandi ari kumureba imbere ye, ni ukuri rwose ntamuhamagare. Devraj. Rero muhamagare. शायद आपका आखिरी मौका होगा। Birashoboka ko ariyo amahirwe wari ubonye. मत दीजिए। Ntutume aya mahirwe agucika. Muhagarike, muhagarike di, ari kumureba imbere ye. Ha! Niko ca amazimwe nka kwa kundi ujya uca amazimwe we. Rebe umukobwa agiye kujya Chennai. Flight का टाइम हो गया, मैं आपको गेट तक छोड़ देता हूँ। Ako kanya musaza aho barageza amubwira ati nicyo gihe ngo ujye ku marembo. Ako kanya imodoka yaje ihita ibitambika, urebe bitambika iparika ahangaha. Ni iki mbonye we? Ni iki mbonye we? दीदी। Bite byawe? हमें पता नहीं ऐसा क्यों लगा कि Simbizi impamvu niyumvishemo ko Devraj mubonye. चलें? Urebe. Devraj aramubuze, aramubuze. हम आपसे जितना दूर जा रहे हैं Kure ngerageza kujya kure yawe, हमें niko ntangira kwiyumvamo kuri hafi yanjye. Ko agerageza kumuhunga, ko agerageza kuba yaremya intera hagati ye nawe, niko ahubwo yisanga ari kumwegera. Byiyumvagamo koko byari byo. Kumbi sasa uyu ari hano ni Roma, urebe ni Roma. आराम से लेटे हुए हो। Wowe uri aho ngaho uraryamye n'amahoro. हमारी वजह से सबकी जिंदगी Ntabwo uzi ibibazo bamaze guteza mu buzima bwa buri wese. बचपन में तुम्हारा एक्सीडेंट हो गया और तुम्हारे माँ बाप मर गए। Uri umwana, impanuka yawe yishe ababyeyi bawe, ariko we warayirokotse. क्यों बच गए तुम? Kuki warokotse rero? Karabaye, Romasi atewe n'ibiki noneho? एक बार फिर एक्सीडेंट हुआ। इस बार माया मर गई लेकिन Kuri inshuro rero Maya yarapfuye, urongera ubaho ngaho. और इस एक्सीडेंट के लिए भी देवराज None iyo mpanuka yaragiye ishyirwa ku mutwe wa Devrage ngaho. Ese ko ni ugukunda Devrage gusa nk'inshuti cyangwa hari ibindi we? Devraj Krishna Devrage yazanye Krisha ahangaha kugira ngo yitware nka Maya. Help करूंगी। Ndatekereza ko nzafasha Devrage, ठीक हो जाओगे। ndetse ndatekereza ko nzafasha Krisha kugira ngo yitware nka Maya kugira ngo ubashe gukira. Raj Ariko Devrage finally अपने guilt kugira ngo abashe kwikuraho से free हो जाएगा। iki cyaha, फिर कृषा को maze nyuma yaho उसके बिल में छोड़ देंगे जहाँ से उसे nibwo Krisha twese tumwohereza Lekara. aho n'ubundi twari twamukuye, yakuraho imiti. Nyuma yaho wumve, nyuma yaho मिली। bwa nyuma na nyuma Devraj Devrage मेरा हो जाए। Kugira ngo ahinduke uwanjye. Karabaye, izi nshuti zizaduhitana. Daksh Ni ukuri pe, nanjye ntangiye kwikangamo. Ibi byose bikoze kugira ngo byibura bwa nyuma na nyuma Devrage yisange ari uwa Roma. Njye ndashaka Devrage. Karabaye, karabaye. Ariko mbere na mbere Maya yarabanje aramuntwara. तुम्हारा गुलाम बना हुआ है। None kano kanya uwo yitayeho ni wowe, uryamye ahangaha gusa. Nta n'ubwenge nta n'iki. तो इसका ये Kubera ko nta byishimo ufite mu buzima, अपनी मनूसियत डालो। ariko ntabwo biguha uburenganzira bwo kwangiza ubuzima bwa Devrage. Krisha Wowe na Krisha रखा है तुम nimwe muri gutuma Devrage ntamubona, और उस कृषा को kuko n'ubundi ari wowe na Krisha abafata nk'inshingano ze, ndetse afata Krisha अपना प्यार mu rukundo rw'ubuzima bwe. Karabaye. He he, kumbe wa mukobwa ni ifuhe. Ntangiye gutinya inshuti z'abakobwa nifitiye ahangaha. लेना। Ni ukuri ikiza. Karabaye, लेकिन karabaye we! से दूर भी नहीं जा Njye ntabwo nakwihanganira kujya kureba Devrage. उससे इतना प्यार जो कर Ndamukunda cyane. इसीलिए मैं वापस आ गई। Niyo mpamvu nyine nagarutse. और देखो ना, अच्छा ही हुआ। Ndetse जब मैं वापस आई, ubwo nagarukaga rero, मेरे रास्ते का सबसे बड़ा कांटा वो nibwo namaze kumenya ko iha rikomeye ryari rindimo ryagiye. Ehe. तुम Ariko यहीं के यहीं wowe uracyahari sha n'urwo rutwe. हो ना। Mu gihe cyose gihari rero, तब तक देवराज किसी और Devrage nta wundi muntu azigera atekereza. Urebe abakobwa ko niba bazaduhitana we ngwiki. मैंने सोच लिया Niyo mpamvu rero nahisemo yuko से तुम्हारा बोझ ngomba kubohora Devrage. मैं Aramubohora ate rero? कर दूंगी। Nkamubohora uyu mutwaro. Devraj को फ्री कर दूंगी ताकि Ngiye kubohora Devrage kandi mubohore ubuziraherezo, मेरा हो, kugira ngo aze kuba uwanjye, सिर्फ मेरा। aze kuba uwanjye njyewe njyenyine gusa. Karabaye, kumbe nyamukobwa ari ahangaha ntabwo azi yuko afite undi mukeba. ये प्यार देखा Ati birigaragaza Devrage aragukunda. हम उन्हें सच बनाते तुम्हें तुम्हारी Kugira ngo iyo migani ize kuba impamo, करना होगा। ugomba kugira icyo ukora. जिंदगी को Ntabwo biba ari byo kuba wahunga ikibazo. हैं। इसकी उम्मीद तो हम कर ही सकते हैं ना बेटा। शब्दों में प्यार को मत ढूंढो, खामोशी में ढूंढो। कभी भी आपने Ibikorwa by'umwe ntabwo biba bihagije rega. Ariko ubwo ati ariko mbwira, wigeze unkunda byibura bwarimwe? दीदी, दीदी। Mummy papa का ध्यान रखना, ठीक है? Ngomba kwita kuri mama na papa rero. Rebe. ध्यान रखना अपना। Kandi nawe wiyiteho. Yanze kumvira ababyeyi. Kandi shaho utumviye ababyeyi ngo yumvirije risha, siko tujya twumva. Siko tujya twumva. मैं बताती हूँ ना मैं कैसे करूँगी। Reka nkubwire ukuntu ngiye kubikora rero. Urebe, arangije gufatira hano serenge, ngiye kugutera imiti, लगाऊंगी nyigutere kandi neza, nyuma yaho और तुम उतने ही प्यार से uraza हम सबको kwita wigendera mu mahoro, दोगे। kandi uragenda rwose ubutazatugarukamo. नहीं होगी। Iyi nta kabari uzigera wumva, ndagusezeranya. और सबको लगेगा कि Ndetse abantu bose baraza gutekereza yuko overdose दिया है इसलिए तुम्हारी मौत हो गई। wapfuye kubera ko muganga wenda hari dose yaguheteye atariyo. News सुनूंगी तो मैं रिएक्ट भी करूंगी। Ndetse aya makuru mabi anakuye umutima, ndaza kureyagitinga, ndaza no kurira, मुझे बहुत तकलीफ। kandi rwose biraza kumbabaza cyane, ariko ngewe rwose umbabare, nikenereye umugabo. Ii, uzabura ubwenge. Uriteguye Dashi we? Uriteguye? को पूरा करोगे ना? Koko byibura uraza kuzuza inkuru yanjye y'urukundo? He, करोगे ना? byibura usa uraza gupfa? Karabaye, abakobwa bazaduhitana sha. Ye! Kumbe buri wese aba agushakaho kopi. आपने एक जिसे जो चाहिए हम दे दें। Nabajije abagize umuryango icyo bakeneye, लेकिन ये ndetse ndaza kukibaha, ariko wibuke ikintu kimwe: लोगों का पेट इतनी आसानी से नहीं। Abantu b'inda nini b'abanyabugugu ntabwo bajya bapfa kunyurwa. जमा मैं जानता हूँ आप संभाल लेंगे। Jama, Uje kwa- ndabizi ko uri buze kubyitonge, ntabwo mbyitayeho, ariko njye mbyitayeho, क्योंकि urumva, जिम्मेदारी है। kuko uri inshingano zanjye. आपके पिताजी को वचन दिया था Kandi nasezeranyije so और इस खानदान की भलाई के बारे में सोचेंगे। ko ngomba gutekereza ikiri icyiza kuri wowe ndetse n'uyu muryango. चीजें बांटने से ना आपकी Nindamuka nanze buri kimwe cyose buri wese bakeneye, है। ऐसा तो नहीं है कि जो आप देंगे तो ntabwo bimeze nk'aho bari buze guceceka जाएंगे। nyuma y'uko uri buze kubaha icyo bashaka. कुछ नहीं देना चाहते। Bo nubwo ntifuza kugira icyo mbaha, खोला है अगर ariko n'ubundi hari icyo basabye. Tunka- Nabo rero nitutagira icyo tubaha ntabwo bari buze guceceka, मुसीबत खड़ी ahari wenda baraza kuturemera ibindi bibazo bishyashya. Jama, Jayama we, आप जो भी करेंगी सही करेंगी। Erega ndabizi, ndakwizeye uraza gukora igikwiriye, ariko ndakwinginze, Armen. kano kanya Richard से बात करनी है। nkeneye kuvugana n'uriya muganga uri New York byerekeye n'uburwayi bwa Dashi. Numva muganga se sha baravugana bamuhitanye. Nguyu naje gufatira imiti hano, reka nze ngutere imiti sha, reka nze tega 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 wipfire nge nibonere devuraje ifire, ariko vuba diko ntagushaka n'ubundi ko ntacyo uri kutumarira. ज्यादा जरूरत है। Igihe nkeneye Roma se ntabwo aba ahari, खाती हूँ। ko mbere mari mu cyumba witonde. Ako kanya telefone, ah, je, telefone yumva telefone iri gusonera ahangaha, ariko iyo telefone iri gusonera ahangaha Roma का ni iyande di? यहाँ कैसे बच Ne telefone ya Roma kubera iki iri kuvugira ahangaha? Bazi ko Roma yagiye. मुझे लग रहा है आवाज अंदर से आ रही है। Ntekereza ariko ko telefone iri gusonera hariya ariho ijwi riri guturuka. Check करता हूँ। Reka ndebe, fungura hano urebe, fungura hano nya funguye hano ntawe uhari. Ah! Ni ukuvuga ngo Dashi atabawe ku munota wa nyuma, yaje munsi y'ameza. Telefone twumvaga isonera ahangaha, kumva urushinge ngurwo ngurwo, urebe urushinge yari munsi y'igitanda, munsi y'igitanda. Shinge urushinge ntabwo ari buze kunkorahora. Ehehe, urebe ni hatari. Bazi ngo yaragiye, utuntu yagiyemo ngo urareba ntawe uri ahangaha, niyo mpamvu abihishe. Urebe yarangije. कितनी अजीब बात है कि हमें ऐसा Ntibisanzwe ariko phone यहाँ बज ibaze kuba kuki niyumvishamo ko telefone ya Roma iri gusonera ahangaha यहाँ तो कोई नहीं है। mu gihe ntawe uhari, nta n'umuntu n'umwe uri ahangaha. Barahari, muri iki cyumba harimo abantu babiri. Dev. Dev we, yego. कर रहे और हमें Dashi, urabona ko uri kuruhuka. लोगों को चलना है। Ntekereza ko dukwiye kuva ngaha tukagenda. Tumuhe umwanya, tureke kumuteraho icyugazi. Icyugazi guma ngaha ni ugutabara Dashi. Kumva umukobwa, twamaze kumenya icyo agamije, twamaze kumenya icyo agamije. Rebe ako kanya ahita afata ya serenge. Ajyajyajyajyajyajya. Kobwa ari hano, kobwa ari hano. Nya. Ureba abandi bana sha. अब ऐसे ठंड में क्यों बैठी है? Kuki wicaye hanze kandi mu mbeho, eh? हमें अच्छा लगता है। Ngenda byishimira ariko. जब उदयपुर में ठंड होती थी ना, Urabizi mu gihe cya winter muri Udaipur, Pinky, mama, papa, Pinki, सब लोग ऐसे छत पे बैठा करते थे, twajyaga twicara kuri terase, बातें करते थे। tukareba inyenyeri, tukaganira. वो तो आप अब भी कर सकती हैं। Ariko n'ubu wabikora. तारे देखते हो मुझसे बात। Nyine wareba inyenyeri ukamvugisha. लाएगा, हम चपड़ चपड़ या। कहेंगे और आप हाँ कहलाएगा। Ni njye uri buze kuvuga, wowe wikiriza gusa kuko uvuga gakeya. Yatangira guseka, rebe. Mbibutsa yuko ari episode ya 53 turi kureba. मुझे आपका बोलना ज्यादा पसंद है। Shaka nyine kumva uvuga. मैं बीच में बोल के आपको disturb. Niyo mpamvu nyine ntakubangamiye. Nshaka kumva uvuga. Ibyo byose umukobwa ari kubyibuha, ariko ntari kubona yuko harimo akantu k'urukundo. जान ही नहीं पाएंगे। Nta kintu na kimwe nzigera nkumenyaho, sawa? हम तारों के Kuva twicaye ahangaha turi kureba inyenyeri rero, लिए हमसे बात करने के लिए हाँ ubwo ni ukuvuga ngo wemeye kuvugana nanjye. क्यों ना हम आपसे कुछ सवाल पूछें? Hari ikibazo ndamutse nkubajije ibibazo bikeya? मतलब Icyo nshaka kukubaza, icyo nshaka kuvuga, kubaza twa tubazo twihuse, gusubiza vuba, ntabyo guca ku ruhande, urabyumva? तो शुरू करते हैं। Reka dutangire rero. आपका favourite colour? Ukunda irihe bara? Nkunda ubururu. Njyewe nkunda umutuku da. Ukunda kunywa iki? Black coffee. आपके दिन का favourite time? Nuhe ni ikihe gice cyiza ukunda cy'umunsi? Ijoro. सबसे ज्यादा डरते हो? Kandi aribyo bintu abantu benshi batinya ya. एक ऐसा इंसान जिसकी आप सबसे ज्यादा None se umuntu wubaha kurenza abandi bose ni nde? ऐसी Ni Jayama. नहीं रह सकते। Umuntu wabaho ikintu nyine cyabaho cya kibaye kidahari cyakomeza kubaho, laptop yanjye. रह सकते। None se umuntu uriho ariko abaye adahari utakomeza kubaho yaba ari nde? Ni wowe. Gwiki niba udahari sinzi ko nakomeza kubaho. Wow. Rebe. आपके लिए गर्मा गर्म खाना। Twazanye hano ibiryo bishyushye. Please खा लीजिए देव भाई, आपने 2 दिन से कुछ नहीं खाया है। Umaze iminsi 2 utarya, ntabwo nshonje. Hapi. जाने वाले नहीं है। Sha, ntabwo turi bugere nutarya ngo wumve uko bimeze. हम लोग यहाँ से Nutarya natwe ntaho turi bujye, turaguma ahangaha. Bari kumwitaho mu gihe Kirisha adahari. बोला आपका ख्याल रखने के लिए भी। Kirisha adaciye ku ruhande yadusabye ko tugomba kukwitaho, urumva? उनकी बात। Rero ntabwo ndibuze kumuhakanira. Full. Nibyo gusa. Please खा लीजिए ना देव भाई। प्लीज ये बैठो, आओ। चलो, देव भाई ने कुछ खाया तो सही। Byibura ariko Dev hari ikintu yariye. क्या रिक्वेस्ट करके सिर्फ उनका पेट भर सकते Bo dushobora kumugaburira ku ngufu cyangwa tumusabye, ariko hari icyo kiri mu mutima we. हैं। वो कृषा भाभी के सिवा Icyo cy'ubu waza ngo akizibe ni Kirisha wenyine. ऐसा काम कर रही है। Ariko rero amasengesho yatangiye gukora, accept होने वाली है। Ndetse bail ya Ragavu igiye kwemerwa asohoke. वो सुधर के Naramuka ageze mu rugo rero, वापस आएंगे। सुधर जाए। Ndabizi ko tuzamugira umuntu mwiza, azaba umuntu mwiza. Uyu mwana azamugira umuntu mwiza. ना नहीं बोल सकती। Ni gute nakanga kujya gushopingara? Back हाँ। Reka nze guhamagare tugaruke sasa kuri Nayini ari kuri telefoni. अभी ये Ndetse minerals हैं या izi ni vitamine ugomba gufata, ugomba kuzifatira igihe, ntiwibagirwe. Hari uri kubareba. Urakoze cyane yarafu we yarabitegereza. Ijoro ryiza kandi ijoro ryiza amuhaye vitamini. Interesting. Ahantu ko ndeba hagiye gushya we. Ehehe, tugore kwa kuno sasa muri Udaipur. जिसने पापा के एक्सीडेंट के वक्त हमारी मदद की थी वो सब। Uyakomeza kuzirikana ku magambo yabwiwe n'umuryango we, yaba ari musaza we, yaba ari mama we, yaba ari papa we, akibuka ko yanafashe papa we. सोचती हैं काम भी कर सकता हूँ। Akibuka ko icyo gihe atigeze amusubiza, ahubwo yavuze ati ni byiza gutekereza yuko hari ikintu cyiza wabona yuko nakora. Akongera akibuka ukuntu yasimbukiye mu muriro agiye kumutabara. Buriya umuntu yaba atagukunda agasimbukira mu muriro gute? Bitekerejeho hano nabitekerezaho wihuse ahubwo. Ese ubundi Defuraji? This is the final boarding call for passengers for Iyi ni final boarding call y'umugenzi ugiye mu ndege yerekeza Chennai, ubwoko bw'indege. Gate number 3 immediately. Mpamagara agomba gufata umwanzuro berekere cyangwa araguma aha ngaha. Araguma aha cyangwa turebe arafata uwuhe mwanzuro. Reka tujye twisoreza aha ngaha, reka nze dukomeze n'izindi episode. Murabizi ndabakunda cyane.